Ngimanuka yabaye hagana saa 8 n'igice bishya saa 9 zo mu rukerera aho bamwe mu baturage baturiye abaganire na BTN TV bavuga ko iyi mpanuka yatakarijemo ubuzima abantu bagera muri batatu abandi bakajyanwa kwa muganga ari inkomere abanakoreraga muri busheri hano muri inzu nyine twakodeshaga inzu na Yvonne ariko nyeri umukozi to nakoraga akazi kajyanye no gutemenya ama kuhaba kiriya nyine service ngo isa 8 z'ijoro na 16 nibwo imodoka yahagumanutse haruguru iraza igenda n'umuntu babibonye neza bahari bavuga ko yagendaga igonga borodiro igonga borodiro birangira igonza hangaha aha yobwo twabivugaga ubwo babivugaga twese dutabara natwe tuza hano tuje tujya gukuramo abantu tujuhera ku mumama wa mumabuja wadukodeshaga inzu witwa Mukesha Imana Yvonne akaba n'umucuruzi tumukuyemo dusanga we yapfuye tujya ku bahungu be babiri umwe yitwa Munyaneza Jadamuru undi yitwa Munyaneza Jado bose baritiranwa ngo nabo dusanga bakomeretseho ariko batapfuye ubwo tujya ku muzamu wararira ngaha witwa Jado Die we dusanga nawe nyine ubona ko yamenetse mu bugabo bwe yamenaguritse nyine araza rya mahanga abaganga bamwita ariko nyuma baje kutubwira ko nawe yitabye Imana ngo tujya ku modoka dusanga umushoferi umushoferi igihe turi kumukuramo adusanga amaguru yafashwe amaguru tugiye kuyakuramo biranga tuba tumuretse polisi iraza bari imwikuriramo ibaye imwikuriramo rero imodoka bayikuramo ubwo nyine natwe tupakura n'ibiti tubikuramo kugira ngo umushoferi abone kuvamo ibiti byinshi dore ngo ibiri aragura bireba n'ibiti byinshi cyane ni na bibisi ni byinshi rwose na impanuka yabiteye ndabona icyabiteye ari biriya biti byinshi yari yapakiye n'imodoka ifite feri ntabwo yapakira biriya bintu ngo ifate feri bikunda na impanuka icyayiteye ndabona ari icyari ariko turajya mu mudukorero ubuvugizi ahantu bashyiramo dodane kuko hari kuba impanuka nyinshi cyane zikabije yewe nawe uri umunyamakuru nawe urabireba reba amazu yarari ahangaha yewe biriya biti biriya bintu birunze hariya gusa turashimira inzego z'umutekano zatubaye hafi ziradufasha ubona icyo kintu twashima abone ni ukudukorera ubuvugizi hano bagakora dodane imodoka neza ugume kutugonga ubushize yaraje igonga ahangaha ubushize iraza iparika ahangaha nanone indi yica umuntu arepfo kwayo bita kwa gikongoro ubungubu rwose birakabije cyane iyi mpanuka yabaye nayimenya nijoro saa 8 na 45 ndyamye banterefoniye bambwira yuko imodoka iribase inzu y'umuturanyi wanjye Yvonne hanyuma ikaba nanjye yangongeye inzu ku ruhande rumwe ariko naje gusanga icyangiritse ari toilette na irinoire ndetse n'urugo yasenyutse hamwe na robine yangiritse ariko bitari cyane ubwo aho twatekanyaga niho byagenze gutyo ariko noneho maze kuza menye ibyo bintu naje gusanga hari ikibazo gikomeye cyane kuko nyir'urugo yaramaze gupfa reanimation itagishoboka hanyuma umuzamu we bari bamujyanye kwa muganga ko yari ari hara ku ibaraza niho imodoka yamusanze ubwo hari umushoferi nawe wari urembye cyane akaba yari yafatiwe mu modoka bamuvanyeho none ahangaha mu gitondo bagombye gukoresha ponseze ariko nabyo byari byananiranye abana banyakwigendera barabere kumwe nawe mu cyumba babashije kugira amahirwe kuko imodoka nk'uko mubibona yaje igonga ibiti bibiri bya hariya muri parcelle yanjye ibyo biti bibiri byagerageje gusa n'ibicyamura ifata n'ipoto y'amashanyarazi nayo nako yitara nabyo bigerageza kwihagarika ariko kubera umuvuduko n'ibintu yari ipakiye byinshi cyane ntabwo yabashije guhagarara nibwo yaje iribataba abantu bose ariko amahirwe abana bagize bari bari muri kari agace ko hirya ko mu iguni murabona hamanitse imyenda ku buryo ibi ibyo ku nzu nibyo byabagwiriye ariko imodoka ntabwo ari yabaguye hejuru nyirizina gusa mama wabo kugira ngo apfe byamugwiriye ari byinshi cyane kandi ahari hegereye imodoka ku buryo yahise inamutse kamera ariko bitari cyane babashije kumusohororamo muri make rero ni akaga twagushije kuri uyu musozi kugira ngo murabona ko no hepfo hari urukuta rwasenyutse kandi aha ni inshuro ya kane haba impanuka nk'iyi ngiyi igenda imodoka zikinjira mu nzu
ubwo rero mu byukuri ntago twakumira impanuka mu bundi buryo uretse kugabanya umuvuduko nuko abantu bagomba kuba batwara mu masaha atari umunaniro kandi nanone bafite ubuzima buzira umuze kuko ntago twizeye ubuzima bwiza buriya mushoferi yaratwaye kuko yaza kuba afite ubuzima bwiza abayanabonye ko ikinyabiziga gifite ikibazo agaparika iyo mpanuka ikaba itabaye ariko nawe ntabwo yisize ubwo nawe ni ibibazo yagize n'ibyago twifatanya nawe mu kababaro abaturagenzi iri korosi riri hano ni korosi rimeze nabi cyane ku buryo umuntu aba atareba imbere ye yazamuka cyangwa se yamanuka nabwo ntabwo abareba imbere ye icyo kintu rero kikaza kijyana nuko hamanuka none akenshi uyu muntu amanutse afite umuvuduko kuko haruguru yaho haba harambuye kugira ngo azafate amaferi biramugora cyane ahanini icyo twasaba nuko iri korosi ryabasha kuvanwaho rikagabanywa kandi aho bashobora kuryagurira bakarigabanya numva hahari kuko nta bintu byinshi bashobora kwindamuniza ahasigaye zaba ari imbaraga za leta yashyiraho kugira ngo ibashe kukumira impanuka za hato na hato kuko na dodani twayitekerejeho ariko dodani ishobora gutera impanuka nyinshi cyane kurushaho imodoka yurutuka nka kuriya yagigeraho igahita isimbuka bivuze ngo iri korosi riramutse ritongerewe hazagaragara n'impanuka zirushubukana iyi ngiyi ntabwo navuga ngo zirushubukana iyi ngiyi ariko nanone nazo zizakomeza zibeho kuko mu by'ukuri niba bibaye inshuro enye ntabwo ari ukuvuga yuko ari ikintu umuntu yabona ko kidafite impamvu ituma kibaho nitwa Alexandre Nshimiyimana twamenye impanuka saa cyenda zibura iminota cumi n'itanu nijoro nibwo bamagaye bambwira yuko hano dukorera habaye impanuka y'imodoka iguye hejuru y'inzu noneho rero tuje dusanga yaryamiye abantu dusanze yaryamiye abantu dusanga umushoferi nawe yamuryamiye twageze dusanga nyine imeze nka kuriya mwabibonye amafirigo imiceri ibiki buri kimwe kuko zari inzu ebyiri zifatanye imwe irimo butike sitoke indi irimo busheri hino ariko dusanga byose byangiritse nkuko mwabibonye rero agaciro k'iby'ibintu byari birimo byo byasaba kugira ngo umuntu arebe mu gitabo ko umuntu aba yaragiye arangura cyangwa aragiye gukora ibikoresho ariko ntabwo umuntu yamenya totari atatari umuntu nibyo tugiye gukora tugiye kubarura turebe nk'agaciro kaba karabonetsemo ikindi umuntu yavugaho hapfuyemo abantu babiri hapfuyemo nyir'inzu ari nawe wakoraga muri muryango wo hirya hapfamo n'umuzamu waturariraga hano ku mazu nyine noneho abandi bana be babiri barakomereka uwo mubyeyi rero witabye Imana niwe twakoranaga yari umubyeyi w'ifura nk'uko nyine bakomeje kubivuga hariya yari umubyeyi twubaha twese yakoreshaga abakozi bayirenga imbere habaga abakozi bageze mu munani naho ugasima nyine bahari mbese hari abantu yari atunze bageze nko mu bakozi 25 barenga urumva mu by'ukuri byari iby'agaciro ariko tugize agahinda n'umwaro mwinshi kuba tumubuze abana be babiri rero babanaga mu nzu zo hepfo buriya mu nzu habaga hari inzu zo kubamo hari harimo amazi harimo amadushe harimo tuwareti harimo byose babaga ahagana hepfo nibo rero bo bagiye kwa muganga bagiye kugira ngo babiteho bo bakomeretse ariko ntabwo bapfuye ikindi umuntu yabivugaho ni ikijyanye n'uyu muhanda se cyangwa se kijyanye n'uburyo uyu muhanda uteye leta ni ukuzareba ukuntu igerageza uyu muhanda iri korosi ikashyiraho ibyapa ndanga kuko urebye umuhanda uturuka Kinamba ukagera Kagugu ariko kuva Kinamba ukazamuka iyo urebye neza witegereje usanga nta byapa ndanga biriho hari ibyapa bigaragaza ko ahantu harimo ikorosi cyangwa bigaragaza ko ikorosi rivunitse cyane cyangwa bigaragaza ko aho hantu ariho ugomba kwitondera ibyo byapa mu by'ukuri nta bihari witegereje hano ku muhanda usanga nta bihari hariho zina za keji zibara imibare usanga mu by'ukuri nta bihari n'imodoka ishobora kuva hariya haruguru ariko kubera ko nta cyapa ndanga yabonye ko hari ikorosi rivunitse cyane ikaba yagira gute ikaba yazi ikagonga nk'uko mwabibonye ubwo rero igihari kimwe ni ukwihanganisha ni ukutwihanganisha nyine twabuze abacu biragoye imitima yacu nta kindi umuntu yabivugaho ikijyanye na totari y'ibyangiritse ujye turakimenya mu kanya tumaze kubara kuko biba ari byinshi mu nzu Musasangwayo Providence umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Gisozi avuga ko icyateye impanuka bakeka ko yaba ari imodoka yabuze feri
naho kubijyanye no kwagura umuhanda ngo umujyi wa Kigali n'ubusanzwe wari ufite muri gahunda. Ninjoro nka saa munani z'ijoro nibwo iriya modoka yamanutse hariya ibigaragarishwa ko yabuze feri, niyo makuru dufite kugeza aka kanya. Feri rero ivuze nibwo yinjiye muri ruriya rugo uko yahereye ahantu butike uriya muryango wacururizagamo ininjira hepfo aho umuryango wabaga. Rero muri iyo nzu hari harimo umugore n'abana be babiri. Muri iyo buryojoro rero umudamu we yahise hatakariza ubuzima n'umuzamu waharindaga, ariko umuzamu we yaje kwitaba Imana nyuma yageze kwa muganga. Kugeza aka kanya rero nabo babiri baburiyemo ubuzima, birumvikana abana ntago bari bato cyane ariko ntibasiri n'abakuru. Buriya nyuma abantu baraza kureba uko bitabwaho, ntago babura uko bitabwaho, nyine birumvikana babuze umubyeyi ariko igihugu kiracyahari. Abaturage barasaba ko uyu muhanda wakabaye wagurwa ngo kuko wakunze kubera impanuka nyinshi. Gahunda cyangwa se ubusabe bw'abaturage bw'uko uyu muhanda wakwagurwa by'umwihariko ari no korosi riteye nabi, ntawe mugiye kubikora iki nk'ubuyobozi? Hari gahunda y'imihanda igiye gukorwa mu mujyi wa Kigali. Uriya muhanda nawe wo uri muri gahunda y'imihanda igiye kwaguka, ubwo bishobora kwihutishwa bitewe na n'ikibazo kihagaragara, ariko muri gahunda y'umujyi wa Kigali ifite yo kwagura imihanda ndetse no gukora indi mishyashya n'uriya muhanda wa Gisozi urimo. Usibye kuba washishoza, ntago wabasha kumenya imiryango yari iri hano cyangwa se amazu yaratuwemo, kuko iyi modoka yasenye hagasigara ari ikibanza kimwe. Kugeza ubwo twahageraga twasanze abaturage barimo kujandura ibyari bicururizwaga muri iyi botike, gusa agaciro k'ibyangijwe n'iyi mpanuka kakaba katari kamenyekana kuko inzego z'umutekano zigikomeje ibikorwa by'iperereza. BTN TV mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi.